Sinzi niba narabyumvise ari ibihuha se, mbizi ngo wigeze kuvuga uti njyewe nta butunzi bukomeye mfite usibye inzu ntoya mfite Nyamagabe. Ariko ibyo bintu ni abanyamakuru mubyiyandikira. Nka kiriya kiganiro natanze kuri RBA ubushize. Hari ahantu cyasohotse kuntuza kuri audio yabo ngo guverineri, kuba guverineri no gukena. Ese ibi ntabwo nigeze mbabwira yuko nabaye guverineri w'umukene? Acunze amafaranga y'igihugu cyose. Ibyo ngibyo ni icyo kibazo. Sinzi yuko jyewe nigeze hari aho mvuga yuko nkennye. Jyewe urumva natangiye akazi muri 84, umwanya wa mbere mutoya natangiriyeho muri Minisiteri y'Imigambi ya Leta, yari ari umwanya wa directeur ushinzwe gusesengura uburyo umugambi w'iterambere w'igihugu ugera kuri za indikateri wabaga warifishije. Uwo mwanya nkuvuyeho hari imyanya ya directeur general, hari direction generale eshatu zo muri Minisiteri y'Imigambi ya Leta zose naziciyeho, kugeza naho mbaye directeur general wa minisiteri yose nyuma ya jenoside. Icyo gihe minisitiri yari Birara, na Dirikabu we yari Edith Gasana, nanjye nkaba directeur general ukorodona imirimo technique yose ya minisiteri. Ubwo ni uno mwanya wa permanent secretary. Icyo nakubwiraga, muri hagati ya 90 na 94 nibwo nubatse inzu yanjye ya mbere, na n'ubu niyo ntuyemo hariya ku Kacyiru hano i Kigali. Yes. Hariya i Kigali ubu niyo mbamo. Noneho nyuma ya jenoside ndi muri Beneri, maze kugera muri Beneri hagati y'umwaka w'2000 n'umwaka w'2005 nubatse inzu i Nyamagabe, sinzi niba muyizi, ndayizi, imbere ya hotel twa Golden Monkey. Voilà. None ubwo ndakennye gute? None ubu ngubu nabo nagize amahirwe yo kubona amafaranga nyine nakuye muri CAC, ndi komiseri nyashora muri iyo projet mfite hano y'ubwubatsi iri hano. Apartment izaba ifite inzu zingahe? 5. 5. Okay. Amasaziro ni meza, tujye tuvugisha ukuri. Ntacyo ushinja Imana, ntacyo ushinja. En fait nari mfite ikibanza kinini, nta nubwo ariyo gusa immeuble ya apartment ifite 5 niveaux. Haruguru ku muhanda nashyizeho n'indi block yo ni office building ifite nive 3. Okay. Ubu ngubu nawe nshaka guheraho nkayirangiza vuba. Niyo ndi gusabira credit kugira ngo, kuko hari demande ya za office building iri hejuru cyane muri kariya gace, ku buryo naza.